Umuhanzi Danny Nanone ari mu bahanzi beza u Rwanda rufite kuva yatangira umuziki kugeza uyu munsi nta ndirimbo mbi izwi yigeze asohora cyangwa agira mu ruhare. Muri iki kiganiro tugiye kuva imuzi n'imuzingo ku mateka y'uyu mugabo kuva yabona izuba kugeza uyu munsi. Ndi Berarime, mbahaye ikaze muri menya byose uyu munsi. Vuga ko nkukunda kenshi ibyo ndabikora, impano z'urukundo ntago zijya zibura. Yesu ujye ubyemera iyo mvuze ko nkukunda byibura, uzangaye gutinda ariko ntago nzahera. No, Danny Nanone amazina ari kwiranga muntu ni ntakiruta Imana. Danny ni mwene Gakuba Freddy na umutoni wa Se Hadija, akaba yaravutse kwa 28 Kanama mu 1990 mu muryango w'abana batanu, abahungu batatu n'abakobwa babiri. Yakuriye i Kigali ari naho yavukiye mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyamirambo akagari ka Kivugiza. Amashuri abanza yayize kuri Ecole Primaire Islamique de Biryogo, akomereza amashuri yisumbuye muri College Adventiste de Gitwe mu Majyepfo, yaje gukomereza muri College Ami des Enfants Ikinyinya mu karere ka Gasabo, kaminuza yiga muri Kiste by'igihe gito muri Civil Engineering. Aza guhagarika amasomo ageze mu mwaka wa kabiri ajya kwiga umuziki mu ishuri rya muzika ryo ku Nyundo, yiga n'itangazamakuru muri Institut Catholique de Kabgayi i Muhanga. Danny Nanone afite impamyabumenyi mu muziki, akagira certificat muri music business yakuye muri Douglas College Canada, akagira impamyabumenyi mu itangazamakuru. Danny Nanone umuziki awukundishijwe na Mpinganzi Maratifa uyakabanyira senge, akaba yarakundaga kuririmba cyane akamwigisha indirimbo ku buryo mu mashuri abanza amanota y'amasomo yo kuririmba yayuzuzaga. Danny Nanone yanahoraga areba ibiganiro bijyanye n'umuziki, nuko biza gutuma nawe yumva ko agomba kuzaririmba, biza gutuma nawe yumva ko agomba kugaragaza impano ye yumvagamo. Yaje gukunda kujya areba ahanini ibijyanye na rap kurusha izindi njyana, byanatumye aririmba muri iyo njyana. Yaje guhera ku kuririmba indirimbo z'abandi bahanzi bakomeye, akagereremba indirimbo abigana aho yigaga ku ishuri. Ubwa mbere yinjira muri studio hari muri Gashyantare mu mwaka wa 2009, yari kumwe n'umuhanzi King James bakora indirimbo bisa Kamunani. Iyo ndirimbo ntabwo Danny yakekaga ko yakundwa n'abantu benshi, ariko baje kuyikunda binamutungura ndetse binamutera ingufu zo kurushaho gukomeza. Hashize amezi abiri amaze gusohora Kamunani nibwo yajyaga kwa producer Rick Rick bakora indirimbo ye wenyine ayita Intambwe. Indirimbo yaje gukundwa na papa we, nuko aza kumbwira ko ibintu ari gukora ari byiza birushaho kumutera imbaraga zo kurushaho gukora cyane. Yakurikijeho indirimbo yitwa Isomo, ariko byagiye bimugora muri icyo gihe kuko yabaga ari mu masomo. Nyuma yaje gukora indirimbo Ijanisha yayikoranye na King James. Iyo ndirimbo niyo yatumye abantu benshi noneho bamumenya ndetse barushaho guha agaciro umuziki yakoraga. Arangije amashuri yisumbuye yaje gukomeza gushyira imbaraga nyinshi muri muzika, aho yakoze indirimbo Inshuti yakoranye na Butera Knowless. Indirimbo ikaba yarakunzwe cyane kugeza n'ubu. Nyuma yakoze indirimbo yise Igikwiye, indirimbo yakoranye na Sasha wari umukunzi wa Nizo. Ajye gukora na Sandrine ari we Sasha bari basanzwe bari inshuti, Nizo niwe wabahuje. Sasha yakundaga indirimbo za Danny anamusaba ko bakorana indirimbo, bakorana indirimbo Igikwiye. Danny Nanone yakomeje gukundwa ari nako akora indirimbo nziza azamura izina umwe mu bahanzi bakomeye mu Rwanda, ajya mu bahanzi bitabiraga Primus Guma Guma Superstar, akaba yaritabiriye irushanwa inshuro enye abikimenya bose. Muri ibyo bihe indirimbo ze nizo yagaragayemo zakunzwe kandi zizakomeza gukundwa, harimo Iri Joro yakoranye na Christopher, Mbikubwire yakoranye na Jackson Kalimba, Imbere n'Inyuma, Na Gukoza Isoni, Forever, Udukoryo Twinshi, Ngendarapa, Tubiziranyeho n'izindi nyinshi. Danny Nanone wari ukunzwe cyane amaze no kwiharira ikibuga, yaje kuburirwa irengero mu muziki agenda nka Nyomberi, abafana be baramubura arakumburwa, abavuga ibigwi bye bakamuvuga nk'abavuga amateka kuko batari bazi aho yagiye. Danny Nanone yari yaragiye kwiga umuziki mu ishuri rya muzika rya Nyundo yimukiye i Muhanga, akaba yaramaze y'imyaka itatu yigayo yahagaritse muzika uretse indirimbo imwe yitwa Addicted yakoranye na Knowless yasohoye yigayo. Guhagarika umuziki akajya kwiga ntabwo ari ibintu byari byo
byoroshye gusa Dani nanone yavuze ko kujya kwiga umuziki yari inzira ya bugufi yo kugera ku nzozi ze zo kuba umuhanzi mpuzamahanga kuko ari washoboraga kubimugezaho ku buryo bworoshye. Yagize ati zari inzozi zanjye kugira ngo ngere ku yindi ntera, numvaga nifuza kurengaho narindi nsanga kunyura aha ari inzira nziza kandi kubikozaho imitwe y'intoki. Dani nanone wagiye kwishura ari umuraperi w'icyamamare yanavuze ko yamaze kunguka ibintu bikomeye birimo no kutagira umupaka mu muziki kuko n'izindi njyana abasha kuzikora kandi neza. Yagize ati mbere yuko nza ku ishuri nari umuraperi nk'abandi bose, ariko naraje niga byinshi ntabasha kurondora igice icyo ari cyo cyose cy'umuziki nagikoreramo kandi nkabyitwaramo neza. Mu gihe Dani nanone yigaga ku Nyundo yanize itangazamakuru muri kaminuza y'Abagatolika y'i Kabgayi, abona impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu itangazamakuru. Nkuko Dani nanone yabivuze, amasomo ya muzika yamushyize ku rundi rwego dore ko nyuma yo kongera kugaruka muri muzika ari gukora ibikomeye. Nyuma yo kumara imyaka itanu atamurika ibihangano bishya, Dani nanone yagarukanye imbaraga nshya ku ikubitiro. Yasuye indirimbo yise Iminsi Myinshi igaruka ku bihe yari amaze ari kunyuramo. Iyi ndirimbo yari yo kongera kwiha karibu muri muzika anaramutsa abafana be bari bakimutegereje kuko kuva yayisohora muri Gashyantare na 2023 yakomeje gusohora izindi ndirimbo. Nyuma y'iminsi myinshi yasuye Nasara yakoranye na Ariel Wezi, yongera yereka Abanyarwanda ko Dani nanone ntaho yagiye, abamukundaga barongera bamwereka urukundo, n'abato batari bazi ibya muzika atarasubika muzika babona ko ari we muraperi nyawe bamushye nyuma. Nyuma y'iyi ndirimbo yasohoye indi ndirimbo yise My Type, indirimbo idahagwa kumvwa. Akomeza yereka Abanyarwanda ko ari Dani nanone kandi aracyakomeza kuri we akazi nibwo kagitangira. Ku byagiye bimuvugwaho yabanje kuvuga kimwe nk'umuhanzi Kate Kavuyo, ariko abantu baza kubona ko bajya guhuza ijwi gusa ariko badahuje imiririmbire n'amagambo, buri wese akaba afite umwimerere we. Dani nanone ari gupanga kugaruka muri muzika mu gihe abafana bari bamutegereje bategereje ko yasohora indirimbo. Inkuru bakiriye ntabwo ariyo bari biteze. Kwa 2022, Dani nanone yatawe muri yombi akurikiranyweho gukubita More n'umugore babyaranye, bakaba barabyaranye za 2012 na 2013, gusa nyuma yaje kurekurwa. Ubusanzwe umwana w'aba bombi wakunze kuzamo ibibazo kuva muri 2016 ubwo bashwanaga. Na nyuma y'ibi byo gufungwa hajeho urubanza rwo gutanga indezo no kwandikisha umwana mu irangamimerere. Mu rubanza rwabaye kwa 2023 ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro, umugore babyaranye yasabaga urukiko ko rwategeka uyu muraperi kwiyandikishaho umwana agatanga n'indezi 150,000 buri kwezi, hakiyongera amafaranga y'ishuri 80,000, cyane ko umwana yigaga mu ishuri ry'150,000. Yisobanura, Dani nanone yavuze ko ku kijyanye no kwandikisha umwana yagiye ku murenge wa Nyamirambo basanga hari ibyangombwa ataruzuza ariko akibirimo, naho ku kijyanye n'indezo yavuze ko yabona ubushobozi bwo kwishyura 150,000 ku kwezi n'amafaranga y'ishuri yabona 40,000. Ikindi Dani nanone yasabye urukiko ni uko yahabwa umwana akaba yamurera, niba koko uwo bamubyaranye avuga ko adafite ubushobozi ndetse na duke ahawe ntiduhabwe umwana cyangwa dukoreshwe neza mu nyungu z'umwana. Mu cyemezo cy'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro mu rubanza rwapfundikiye kwa 2021 na 2023, Dani nanone yategetswe gutanga indezo y'150,000 buri kwezi kandi yanategetswe kwiyandikishaho umwana mu irangamimerere. Nyuma y'ibi ubuzima bwarakomeje, Dani nanone akomeza umuziki akomeza kuzamura ibendera ry'u Rwanda muri muzika. Amateka ya Dani nanone tuyasoreje aha, iki kiganiro cyagufashije bityo cyafasha n'undi bityo wagisangiza. Ufite igitekerezo kundi muntu twaganiraho cyangwa se indi ngingo twaganiraho watwandikira muri comment. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose, ni ikisaniro urubuga rwo kongera ubumenyi. Njye ndi Berarime, ndabashimiye.